Aho turi ko yewe nanga Abahutu basuzugurana cyane. Aha baruta abandi bakanena abandi Bahutu urungano. Ah, nanga Abahutu. Abahutu b'inanende naho abandi b'ibisahirana bakunda guhakwa batunzwe no guhakirwa rungano. Icyo hari uwakikugayira se? Banyarwanda, Banyarwandakazi, ndabasuhuje, mbifuriza amahoro ya Nyagasani. Mukomere cyane kandi mugire impagarike n'ubugingo. Tugira iwacu. Ndabasuhuje aho muri hose ku isi. Abari mu Rwanda mukomere, mukomere cyane. Ariko namwe mu kanya ndaje mbabwire nti karumevura. Bari bake cyane. Igihuru kijya gihunyira nyabunga. Ndabasuhuje, mbifuriza rwose gukomera, Abanyarwanda bari mu gihugu, mu ikarumevura. Yewe nanga Ibihutu bidashishoza. Bihutu bipfa amafaranga gusa sha mbafashe. Itazi impano yayo rungano. Kiriya gihugu Inkotanyi ziragifashe, ziragikomeza, kubera inda mbi yanyu mwabicucu. Ikandagiye Umuhutu rungano. Tegura. Ndabaramukije, mbifuriza amahoro y'Imana. Ikintu cya mbere nagira ngo mbabwire ko nishimye cyane cyane we cyane. Oh, happy day! Ayi data we, ayi data wambyaye, ayiga data wambyaye. Nuko ari bake cyane rungano. Gashyiremo akandi karirimbo ko kwishima ahari ngo mbega ngo ahanga iyo hageze ibintu biba biryoshye. Ndishimye cyane. Igihuru kidaha igihuru yose rungano. Ukuri guca mu ziko ntigushye kandi kuvugisha ukuri n'igihe cy'umutumire ngo mwaba. Aha nimwumve neza, mwahumvishe ngo ukuri guca mu ziko ntigushye, kandi kuvugisha ukuri ntibyica umutumirano. Ni ibikindi wabivuze. Kasubize inyuma mwumve. Igihuru kidaha igihuru yose rungano. Ukuri guca mu ziko ntigushye kandi kuvugisha ukuri n'igihe cy'umutumire ngo mwaba. Igihuru kidaha igihuru yose rungano. Intumva yabyaye iki? Uretse mwumve neza. Intumva yabyaye igihuru kijyaye igihunyira. Uretse mwumve neza. Intumva yabyaye iki? Intumva yabyaye intumva. Umutisiga abyara umusazi. Igihuru kibyara igihunyira. Kuvugisha ukuri guca mu ziko ntigushye, kandi kuvugisha ukuri ntibyica umutumirano. Intumva yabyaye intumva. Umutisiga abyara umusazi. Igihuru kibyara igihunyira. Ayo magambo mushaka abantu bakuru bayabasobanurire. Ntabwo nshinzwe njyewe, ntabwo nta kanya mfite gahagije ko kuyabasobanurira. Mutisiga abyara umusazi. Mutisiga yabyaye umusazi, nuko byagenze. Aha ikindi mumwumve. Ukuri guca mu ziko ntigushye kandi kuvugisha ukuri n'igihe cy'umutumire ngo mwaba. Ukuri. Ngwino wumve, mbwira bumva. Ngwino wumve. Ndahira Imana mbambura imanzi mwa bagabo mwe. Ndahira Imana mbambura imanzi rwa Kizima. Rwa Kizima. Ngewe nanga abahutu. Ngewe nanga abahutu kandi nanga ibyihuture. Abahutu batibuka. Rukara rwa Bishingwe. Cyamwishe rungano. Bibuka urwo yapfuye mwana wanjye. Ngewe nanga abahutu. Abahutu batibuka. Ibuka. Mashira hari y'Inyanza rungano. Mashira bamuteze iki? Uba umugore. Arapfa umuhinzi abahinzi barashira uko bagiye batega abagore za nkari. Mu bisi byahuye. Nyagakecuru reka mbisubiremo none nze mbasuhuze mbakorere ikiganiro. Nyagakecuru mu bisi byahuye. Ibisi byahuye barabishakaga sinzi icyo bashaka kubikoresha. Nyagakecuru arabibima. Nyagakecuru yari afite ihene, bambi yari afite inzoka. Mu bisi byahuye yari afite urugo ruri ahantu ritaruye rukikijwe n'ibitovu, habamo inzoka bari barabuze uko bamugezaho. Inyenzi kwa kundi amayeri yazo 500, 1200 miliyoni nako zimuha ihene, zimushikisha ihene. Ihene zirya bya bitovu, inzoka zirigendera. Nyagakecuru ntabwo bagezeho bakamwica. Arewe Mashira nawe bamutega umugore, bamubwira ko umugore bamugira inama bati umugore ashaka baguhaye n'intasi, ati ndamurongora kabisa araryoshye, araryoshye aranyara kabisa ntabwo namwitesha. Mashira byamugerekeye gute? Ntabwo yapfuye. Duhere abahutu batibuka ngo bibuke rya jambo rivuga ngo duhere ruhande twice ruhandahande twice mpandahande duhere ruhande twice impande n'impande. Iryo jambo se iryo jambo ryaravuzwe, ryavuzwe nande? Inyenzi. Butare. Rukara rwa Bishingwe ngo bibuke icyamwishe rungano. Rukara rwa Bishingwe musi cyamwishe harya. Rukara rwa Bishingwe yishe umuzungu. Nyuma baramwica nabi nawe. Yaza agasuzuguro. Bamutumyeho ngo yafite inkota yitwa Nyirabuhuri. Rukara rwa Bishingwe ayimucumita ku muzungu. Bamwishe iki? Mukurikirana amakuru y'uko Rukara rwa Bishingwe yapfuye. Yari umuhutu wiriye mu Ruhengeri cyangwa Gisenyi iriya mu majyaruguru ntasi. Basigana no gushise nabo barabakika. Ngo mbanguye uturere. Baramanitse. Baramanitse. Cyabishe sha. Abo niba mbanga ndamaze nanjye. Tugiri iwacu. Nuko ari bake cyane rungano. Sha babaye benshi kabisa bikindi babaye benshi. Ibicucu by'ibihutu byabaye byinshi kabisa. Byabaye byinshi cyane. Ndababara cyane agahinda karanyica. Agahinda karanyica barantutse bampinduye umusazi. Kubera ko mbabwiza ukuri kutica umutumira. Bampinduye umusazi. Ku isi n'ijuru bari banyishe ngo ndavuze ngo dosiye ya David bayihagarike bareke kuyivuga. Nabagiraga inama Mbagiriye inama, ni iyi dosiye ya Davide mwaretse kuzana Davide agakomeza kuza guhitinga muri guverinoma, mwabiretse. Kari inama mbagira, nguma mukeneye ko nzana ibimenyetso harya ngo byerekane ko ntabeshya, ndabizana, mba mbifite. Ejo bundi kuri Facebook ubuntu buritunengeza we, muzane ibimenyetso, mbizanye buraceceka buhita bumboroka. Mama mboroka kiriya muzi ko ibicucu. Abandi nabo ndabagira inama mu isi n'ijuru muri chat, ndavuga ni Flora, iyo dosiye ya David wayeretse koko, nibyo navuze. Yahise anyurira, aranyurira we ngo sindi muri guverinoma, ngo ndashaka iki, ngo singa bakuza kubaha amategeko. Nari nibereye muri chat nabwiye ko ari nko mu kabari, iyo ngiye mushaka kujya kwikubitira ibigodanyi, kwizaguriza, njya muri chat, njya gucata. Rero niba minisitiri ari mu kiganiro akankoraho sije, mwumva rero ubu namwe murabyumva, urumva idosiye bariya bahutu bari mu Rwanda barimo bapfa ibintu bya cyuma, s'il vous plaît, nabatera bombe namwe. Abahutu bari mu Rwanda bashikamijwe n'inkotanyi zirabafite bombi, yaba David zaramwambuye amamodoka n'iki byose. Bariya abahutu bane na bamwe basenyeye muri Barinyahe, none barimo bashwana ibintu bya cyuma, mukajya kubahitingaho mwabaswamwe, nta soni. Kandi murandakaza ngo izo guverinoma, no. Ni ngombwa ko mwerekana ngo amadokima ngo y'ukuntu ngo David yahembye ngo bariya abahutu bandi bakoraga kwa cyuma, ni ngombwa mwabaswamwe, nta soni. Arabyerekane se, ngo mutange abagabo ngo berekane ko ukuntu abahutu basigaye bahembana, bamwe bagahemba abandi, abandi bagashaka kurya ibintu bya cyuma kuko yagiye arewe. Muntera umujinya, abahutu muri bigoryi, muri bicucu, ntabwo muzi ikipe murwanayo. Inkotanyi zirabafite zo mwese gutya, mwarangiza mukajya kuryana mwabimaramwe, nta soni. No, ntabwo nabyemera. Nimushaka musazi muvuge ko nasenye amaheru yanyu ngo y'ibintu n'undi biba bitubatse bisenyutse, mugere gute? No, ntabwo nabibemerera. Bariya abantu bari mu Rwanda, yaba David nta birenge afite, baramutwitse muri kontineri. Bariya abandi nabo barabasenyeye, murabizi neza, ari abantu bifashije, barangije bagiye gushwana, bagiye kubashwanishije amafaranga, nta soni. Ayo mafaranga mwayabahaye, mwayabahaye guhishwa, ni ngombwa kumenya gutanga abagabo ko mwahaye amafaranga. Wese ngo murashaka avoka wa cyuma no kugira gute? Rusesabagina yanze mwavoka se kuko akari igicucu. Idamange yanze kuburana kuba akari ikigoryi. Karasira yabyanze kuba akari igicucu. Cyuma muramushakira mwavoka we, ngo bamufungure se? Mureke gusakuza, mureke urusaku, mugabanye urusaku mwabaswamwe, nta soni. Amafaranga inkotanyi zirayarya. Uwo mwavoka muvuga ngo niba ari gashabana, ngo niba ari gaki, ayo mafaranga yose barayafata ajya muri FPR inkotanyi. Nari babwiye kuva kera ariko ntimwumva. Niyo mwayabahaye si ngombwa ngo mubisakuze. Niyo mwavuga ngo mubisakuze ngo mwerekane ngo amadosiye ngo yuko ngo David ngo yishyuye zamu wa cyuma 100,000 ngo na sinyatire mukayerekana. Arewe, ariko mwabaye mute? Kamukange ngo narasaze. Inkotanyi zirarya kandi zinabafunge, zinabice. David ngo zamuhaye ngo 11 miliyoni ngo ku murenge ruriya kururasa se, inkotanyi aho kugira ngo ziyaruhe zarurasa. Nuko bimeze, mureke kwegera ibicucu. Kibeshya gusa ngo ku murenge inkotanyi barekuye miliyoni 11 bayiha uruhutu nka ruriya, byagenze gute? Ngava mu idosiye ya Cyuma. Idosiye ya Cyuma se arayivamo gute? Cyuma ko bamufite, ko bamutwise batamureba, ntabwo bamutwaye kuri kwa kundi iyo yaresitaye amakamera mu nzu ngo azabone baza. Ni ibyihebe biriya bintu, Inkotanyi ni ibyihebe. Ariko ngo mugiye guta, ngo mugiye kuki nagize ngo muze kuntuka usingagiye ngo usingaje gutanga amategeko muri guverinoma ya guverinoma, ariko ninjye wayipanze. Nababwira bibiri banga abaminisitiri ngo mbagirire amashyari, ngo sinkaze kugira gute, kandi ntabwo baranyirukanye se ngo nibura muvuge muti waratunaniye turakwirukana. Kariyo imbere ndebe nanga bato. Nyiraserungano nuko shara utaguwe kakumbita gusa. Bwira bumva. Nibagiye kubabwira rero icyari cyashishikaje mu Rwanda akaje ntabivuze. Reka nzimye urusaku rugabanuke. Nagira ngo mbamenyeshe ko muhite mwumva amafelisitasiyo menshi cyane gutya ngo do. Ikintu kirakomeye cyane kirakubita nkukubise. Reka nuko muvugamo guhena ngo mba ndi gukina nkukubise amenyo yose nyayagira wowe nkotanyi cyangwa se wowe gicucu, amenyo yawe yose bajya bakunombera nyuma yaho, bajya bakunombera ibiryo, ibijumba byose n'ibishyimbo, bakanomba ibintu tunombye gusa tw'udusupu, dusupu, isupu y'ibijumba, isupu y'ibishyimbo, isupu y'ibigori, isupu y'amategede, isupu y'amateke, byose. Ntabwo wakongera kurya kujya urya ukanjakanja. Amenyo nawe nayamazemo nayarimbaguye n'amazuru yahombanye n'amaso byose byabaye ibintu bihengamye, ukaba wabaye nka jisho moya gutya usigaranye rimwe narimena. Niko nakugenza ngufashe wowe nkotanyi, wowe gicucu, nawe ikigoryi, mbafashe niko nabagenza. Kandi nsubire inyuma, nagira ngo mbamenyeshe ko igitabo cyanjye cya kindi cy'amateka yanjye y'u Rwanda cyageze kuri Amazon mu Cyongereza. Mugure. Nababwiye ko nkotanyi ibigoryi, narababwiye ngo icyishe data, icyishe mama, icyishe mu Rwanda shyaka, icyishe tuyishimire, icyishe Mukanyandwi, icyishe niyo ndamya, icyishe nshimiye Imana, icyishe mu Rwanda shyaka, isi yose igomba kubimenya. Isi yose igomba kubimenya, ikabamenya bo, ikamenya ko mwabikiye ku Kabutare batahutse, bataha bajya mu rugo nta kintu bari ari inzirakarengane, bakijanwa n'abandi bantu. Ukuntu mwica abategetsi bo kurushaje. Aha, isi yose igomba kubimenya. Iriya dosiye yarambabaje, naravuze nti ngombe nzabivuge. Murabizi narabibabwiye n'abateguje. Byamaze imyaka we nta muntu ubivuga, n'abarokotse wapi, ntabwo ugomba kubivuga. Ndavuga nti no, Imana iza mu ijuru izamfashe, ngomba kubivuga ukuntu Inkotanyi zishe abahutu b'abayobozi bo kurushaje. Abahutu batibuka. Umva. Igitabo cyanjye cyageze kuri Amazon mu Cyongereza. Hey, nuko mba ntashaka kumena amabanga. Ariko oya, reka no kubivuga. Abantu bambwiye ngo bavugaga ngo sinzi Icyongereza n'Igifaransa. Reka wenda nshobora no kwirarira bakambwira ngo we nta Kifaransa uzi, ngo nta n'Icyongereza uzi, ngo ntabwo waba minisitiri w'ububanyi n'amahanga, minisitiri w'ububanyi n'amahanga, ngo nta Cyongereza uzi. Ariko bisaba ko umuntu aba azi Icyongereza kingana gute kugira ngo akubite inkotanyi cyangwa akore ibintu bya tekinoloji n'ibyo byose. Bisaba izihe ndimi? Ubu se ko Ubufaransa bukora n'Ubwongereza, Abafaransa bazi Icyongereza cyangwa Abongereza bazi Igifaransa? Ntibakora se bari muri za Union Européenne n'ibyo byose? Ntibabana. Ubu se umudanwa uzi Igifaransa ninde? Ntibaba muri Union Européenne bombi? Ntibakominika, ntibakora. Uretse ko abirabura muri ibigoryi. Bisa kumenya indimi upfa kuba uruzi ururimi rumwe gusa, uruzi neza kandi uzi Ikinyarwanda. None cyanagiye no kuri Google byo guhindura. Kwereka mwirata ngo mukanyika ngo nta Cyongereza si, ngo ngiye ngo nzi Igifaransa. Kandi wanavuga nkabona ko Ubufaransa bwawe nabwo bupfuye amaso. Ntabyo nzi. Ntabyo mwakagira Imana. Ariko igitabo cyanjye cyagiye mu Cyongereza. N'igifaransa version y'Icyongereza nayo izajya kuri Amazon vuba ha. Faransa. Igifaransa cyabaye ndagerageza da. No kwiyemera kuko nabaye mu Bubiligi, narigaga infirmiere mu Bubiligi n'iki cyose. Wenda nkiri muri Afrika nakivugaga nabi bakananyurira ngo ngivuga ngo Ikinyarwanda. Ngeze mu Bufaransa, mu Bubiligi, kandi naragerageza, narigaga. Ntabwo natsindwaga mu Cyongereza. Nakoraga n'akazi, najyaga no guhaha n'iki cyose. Mu Gifaransa nako. Kase, kandi nzi Igifaransa n'ikinyarwanda ndakizi. Ikinyarwanda rwose ndakizi, si ukwirarira. Ndakizi. Ahubwo abayadanwa hari abambaza ngo wavukiye aha, ngo nkivuga nk'abahavukiye. Si urumva, ntagerageza. Kari mukansuzugure. Kajya musuzugura kabisa. Ntamusuzugura musuzugura kubera. Niyo ntabizi ntazi Igifaransa nuko ntabona ari Umufaransa cyangwa ari Umwongereza. Mujye mugabanya ubunwa. Abanga disi anyomba rezi yadi ngo bamuhanire iyo ngiyo. Umuhutu wakojeje bagomba kujya ku Karubanda bakavuga ukuntu ngo bahembanye amafaranga, ngo bapfuye ibintu bya Cyuma, ngo Cyuma ngo bamugambaniye, ngo Ingabire ngo yari ibintu ashaka kurya ibintu bya Cyuma. Ariko Ingabire arya ibintu bya Cyuma koko. Ingabire yego hari ukuntu ajya arangara cyangwa agakora udukosa cyangwa iki, ariko ntabwo yarya ibintu bya Cyuma vuba. Twe dushyira mu gaciro. Ntabwo yabirya kabisa. Ingabire afite igipangu cye n'amafaranga ntiyayabura, n'abandi baramufasha, ariko akujya muri icyo Cyuma afite iki? Umuntu w'umusiribateri afite iki muri iriya nzu? Kiza atariye, ariko mwarasaze. Ibyo bintu barwanira, Abahutu barwanira, Cyuma yari afite iki muri iriya nzu? Igitanda cye ni icy'abashyitsi gusa. N'isafuriya ebyiri n'amasahani atatu n'inkweto. Cyakora afite imiguro nk'itanu wenda da, najyaga mbona ahindura. Amakoboyi imyenda barayimushyiriye yari afite y'amashati na kuvurori barayimushyiriye. Ni ibiki muvuga ngo yari afite ububati bungahe muri iriya nzu? Abantu bagiye gukora ibiganiro zatubwire ati mu nzu yo kwa Cyuma harimo intebe, za ntebe ziracyarimo. Ejo bundi muzehe wa Cyuma yari yazicayemo tureba. Ariko se Abahutu murwaye ibiki? Ibintu bya Cyuma ngo bashaka kubiteza ngo Inkotanyi. Kugira ngo muzazikure muri kiriya gihugu, ni uko Abahutu b'ibicucu bose baba bapfuye cyangwa se bahunze, ntazi ibintu ntazi. Niko bizagenda, ni uko bizagenda. Abavoka erega ibiriya bintu, erega hari abahungu aho sinkavuga ngo abuzukuru, ngo ni muri rusange bambonye umutwe, niko bitwa Gustave n'uwitwa Ruhumuza. Ibintu byose nibo baba babihagarariye we, n'ayo madosiye ya Cyuma ngo y'abavoka, ngo nibo bashinzwe ibigega. Muzehe Matata mwaramufashe, muri kumukoresha amakosa, kandi yakoze neza, ariko muri kumukoresha amakosa. Mwebwe ibyo bigega mwabicunze ko muri abasore, ko muri abasore mwize amategeko ya byose, ibyo bigega murinda mwabigeza kuri Matata, mwewe mwabicunze kugira ngo tutazajya ku mutwe. Nibiba ngombwa ko mujya mu manza tuzajya ku mutwe, muzabishyire ku basaza, kuri muzehe. Ntabwo ariko bimeze. Aba ba Gustave na ba Ruhumuza ahantu hose we nibo. Kandi mushiki wabo mukuru Marize mbonye umutwe, niba ari Mukarama, niba ari Mukagira gute, mbonye umutwa Marize nguyu niwe wari mushiki we, bariya basore babiri n'uwundi witwa Mugabe mushiki wabo, ngo yitakanye bene wabo. Umwuzukuru wa Mbonye umutwa yitakanye bene wabo kubara rwa ruganda. Interineti yanjye nayo yabaye nabi. Noneho rero umukobwa mushiki wa bariya bahungu ba Gustave niwe wari uyoboye guverinoma y'abatabazi, niwe wari sekreteri. Abandi ba minisitiri bose babandi ba Kambanda, babandi ba Ntamabyariro, bande bose ba Arusha yarabakatiye, bose barafunze, abandi barapfuye, basindika ubwabo n'abandi bose. Sekreteri arasigara ari mu Rwanda, ahagararira uruganda rukomeye cyane mu gihugu, yirirwa ajya guseriva kwa Jeannette Kagame. Yari muri guverinoma y'abaturage, yari sekreteri, amabanga yayo niwe uyafite. Mushiki wande Mbonye umutwa Ruhumuza na Mbonye umutwa Gustave, niba ari kwitwa Sindi nimumbaze. Interineti yanjye yapfuye uyu munsi, mwihangane. Kwa ruganda ntabwo ndi kurubona neza, ngo mbasobanurire. Ehe, dore nguyu. Rwanda ndetse n'abatuye isi kubera ibikorwa bye akora by'ishoramari. Ni mu gihe nyamara abuzukuru ba Mbonye umutwa by'umwihariko se ubabyara muramuzi abakoresha imbuga. Ngo yarabihakanye harora, niko bari kuvuga. Yarabihakanye se ntaho ari Buruseli ajya kubasura. Abuzukuru be biyemeje gusubiza u Rwanda mu icuraburindi ry'ivanguramo. Ejo we ntabwo yazaga agatwara uwitwa Mugabe se murumuna we. Imitwe y'iterabwoba FDLR Rudurunana yiganjemo interahamwe zasize zikoze jenoside mu 1994. Marize ayoboye uruganda, bari kuvuga ngo yitandukanye na basaza be, kandi ahora i Buruseli gusura basaza be nibo bayobora ibintu byose byo muri opozisiyo, ibijyanye n'amafaranga nibo bayobora, amagurupe yose bayarimo. Ejo bundi bashyiraho audio bavuga uwitwa Gustave ukuntu asenyaga ibyitwa ngo kiharya bya bindi ngo birimo abitwa ba Benwa n'abandi bose Makanani n'abandi bose, bavuga ukuntu ngo babishimuse. Sinibuka neza mu byo kubyumva, ntabwo mbizi rwose, ntabwo nayo banarabonye kuriya. Nuko bamugira ngo bamuhe amakuru, urumva barangije arabisenya. Ijambo ararimo ibijyanye n'amafaranga byose nibo babiyobora, barangiza bakajya no gushaka abavoka mu Rwanda bo kwishyura. Abavoka bakuburanira nde? Nawe. Ninde baburanira agatsinda? Nawe. Amafaranga ninde uriya rya FPR? Reka bwihorere. Noneho rero Kambaho amakuru cya kigo ry'ikindi. Reka nze mbanze nshaka akabyutso se. Akabyutso nanga abahutu nayiretse, nabasobanuriye mugende kuyumvira. Haya ngo mba nasinze. Se abanyarwanda muri amatsiko we. Akabyutso. Ahubwo arase ko mutantumira ngo umuntu ubunana ubundi na Noheli ntabwo mushaka kuma. Icyamakana kari amanyama nkagira n'akandi kari amaguru. Hagize ungurira interineti yihuta kigira isigaye irabera. Bagaragarisha mu matora asesuye azira uburyarya. Umusore w'amatora rero nihatorwa umuhutu yemera atuyobore, nihatorwa umututsi yemera atuyobore, nihatorwa umutwa yemera atuyobore. U Rwanda ni urwacu ko turi batatu, twese ntawe usumba undi. Kabisa nta n'umukingo mbazi, ahubwo muzakurikize ibyo mbabwira. Hamagara rwose bene se bahinzi baza bihuse. Baza bihuse, barihuse babishobora. Ikindi nawe rwose wakinaga uri umutesi. Uburitwa isesuye izira uburyarya, demokarasi izira amasasu, demokarasi izira amacenga, maze rubanda nyamwisi tubone urubuga rwo kwihitiramo abayobozi, kandi byange bikunde tuzatsinda. Umva cya kigo cya kinyabari cy'igipasiteri cy'igihutu cy'urubengera cyitwa Kayumba ngo cyafunguye shene mu Bufaransa. Ngo yo kurwanya ngo hariya ngo yo kurwanya padiri mu Bufaransa, ngo ni igihutu cy'urubengera kiriya cy'amakuru yacyo ndayafite. Kaze ahubwo ndebe na nimero zacyo. Sha mwe murakina, nimero zacyo ndazifite. Abashaka kugihamagara bafata agakaramu. Tugiye demokarasi. Sha interineti yanjye yapfuye, nta mugira neza wantwerera kabisa. Hakuntuka interineti yanjye yapfuye, kugenda buhoro cyane do. Rubanda nyamwinshi tubona urubuga rwo kwishyiramo abayobozi, kandi byange bikunde tuzatsinda. WhatsApp yanjye iraje, interineti yarabaye nabi. WhatsApp web. Rubanda nyamwinshi tubona urubuga maze la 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 la. Biri hehera kandi mbaye nimero za cya kigo ngo ni Kayumba pasiteri, kigiti pasiteri, urugo pasiteri rutangira ruvuga ntiruvuga n'amazina yarwo, twarangiza pasiteri uvuga akagenda arangiza nta jambo na rimwe ryo muri Bibiliya yavuze, mujye mumenya ko ari igicucu, ari ikijura. Abapasiteri baba baramenyereye, baba bararwaye ibintu. Interineti yanjye iri kugenda gahoro we nk'akanyamasyo. Nimero ndaraye ntazibahaye ahari. Komsa interineti. Ikibazo cyajemo niba haguye neje nabyagenze gute simumbaze. Kandi mbabwiye wenda birasa. Igicucu rero ni kirubengera Kinyakibuye cya kigoryi, ntabwo ari igipasiteri cy'igicucu, ni igihutu gifite umugore w'umututsikazi. Kurongorana ntabwo byanze. Abahutu n'Abatutsi, Abatwa n'ibiki byose simbyanze, ariko ibikurikiraho, ibyo bamwe ibyo izo mariage zabo zikora nyuma yaho, hari igihe aba ari bibi cyane ku gihugu. Ubundi mixage y'Abahutu n'Abatutsi yagombye kuba nziza cyane we, ikavamo abana beza, ikavamo abana b'abanyabwenge, kuko Abahutu ni abantu bazi gukora, Abatutsi ni abantu bazi bashobora kuba bakora diporomasi, bagakora, bakavuga, bakagira gute, bakarimi. Abahutu nabo bakubitisha amaboko bagahinga u Rwanda. Mixage yagombye kuba ifite akamaro, ariko hari igihe mixage ikorwa mu nyungu za bamwe cyangwa se mu nyungu by'ubutsiko. Iki ni byo bibi cyane. Abana bavuyemo rero baba victime cyane. Ejo bundi nahoze mbona kwa Mutware hari abana babiri babisobanurira bati: "Twebwe tuba victime. Ujya mu Bahutu bakavangura Umututsi, wajya mu Batutsi bakavangura Umuhutu, ukayoberwa aho ufata n'aho ureka." Icyo kibazo rero, nimero z'uriya muhambiro zitwa guteranya 33, hagati harimo 0 mu dukubo, 64, 74, 65 na 74, 65, 86, 0. Izo nimero za Kayumba. 0 guteranya 33, ubwo 64, ariko hagati ahari n'abari mu Bufaransa bashyiramo 0, ahari simbizi bashyiramo 0, abari mu Bufaransa bashyiraho 0, ubwo ariko 33, noneho hakaza 64, 74, 65, 86, 0. Izo ni nimero za cya gicucu cy'Urubengera, cya Gihutu cy'igicucu cy'Urubengera gisigaye ngo cyafunguye chaîne ngo kugira ngo gisenye ngo Abahutu bene wacyo, ngo chaîne ngo zo kudusenya, ngo zo gusenya abapadiri, ngo ni ba Mako, kirirwa kivuga ngo Mako ngo ateretse ubwanwa. Buriya bwanwa rero, nkubwire wa kigoryi wakimara we, abagore, abantu b'abagore, njye abagore nibwo dukunda. Nkubwize ukuri. Wowe umugabo, wowe wiyogoshesha nk'agahinja, reka datagira ngo namusuzugure ngo ariyogoshesha ubwanwa. Buri wese afite uburyo, afite style yifuza da, ngo ntimunyumve nabi. Ariko buriya bwanwa hari abantu babukunda. Kandi Mako nibyo akunda, ntugomba kumuhindurira ngo umubwire ngo yogoshe, ngo abumareho. Afite uburenganzira bwo kwigira uko ashaka. Abanyarwanda rero mwigize nabi, ngo umuntu yango yakoze ibi n'ibi n'ibi. Umubiri w'umuntu ni propriété privée. Niyo munakina amapolitike, mukina amapolitike yanyu ku ruhande, ariko ibijyanye n'ukuntu umuntu asa n'uburenganzira bwe agomba kugira imisatsi ye, uburenganzira bw'ukuntu agomba gutereka ubwanwa, uburenganzira bw'ukuntu agomba kwambara, ibyo bireba umuntu ku giti cye. Kandi n'abambara neza, ba bakobwa banyu bamwambika impenure cyangwa se byose, mujya kubakoresha ibishitani. Abapasiteri bamwe, b'abakobwa bambaye ibigeze hasi ku birenge, mwarangiza mukabasambanya, bagatwita, bakagira gute. Niba Amako atereka ubwanwa, ibyo biramureba wakimaraho, ntabwo bikureba wowe ubwawe. Bwogoshe, nushaka n'uruhu rukureho urujugunye, yenda birakureba. Yashyiraho amadreads, nanjye nashyiraho, nakwiyogoshesha, nashyiraho ibyo nshaka, nakogosha umusatsi wanjye, nawusuka, nawugira ibyo nshaka, ibyo birandeba. Niba ubona utabikunze, reka kundeba. Ibintu biroroshye. Niba ubona ko udakunze ubwanwa bwe, reka kumureba mayibowe. Ubwo rero kiriya gicucu cyari gifite umucuti wacyo witwaga nyakwigendera Rutibabarira Asiteri. Yabaga muri Amerika, yari yarize cyane, yari umuntu w'umwize cyane. Rero igicucu agiha amafaranga bakore business, kirayamurya, cyarayamuriye. Reka ntimukajye mubibona bigenda ngo ni ibintu. Uwo mugabo cyakora ngo yari yahinduye amazina, yiyita Asta R Adams. Adams, Asiteri yitwaga Asiteri, ntabwo ari Esiteri, Asiteri. Noneho nyuma yita Asita R ivuga rutibabarira, ibintu nk'ibyo. Noneho yita Asita R Adams aho amaze kugera muri Amerika. Ibintu nk'ibyo nyine murabizi, abantu baba bagiye barahindura. Agihe amafaranga kiriya kimera kirayarya, kirayamurya yose. Bagomba gukora business, kirayarya, kirayacotsoba, kimutirira n'umwaku, yitaba Imana. Wakigoryiwe, niba uri umuntu w'umugabo, fata amafaranga wariye uriya nyakwigendera. Urumva, niba ngo ushaka kubaka igihugu ngo cyiza, ngo mwubake ibihugu byiza, ngo muri inyangamugayo, ngo Abanyarwanda, uyaha umwana we witwa Marie Paula Ishimwe Adams, uyaha umwana we, umwana w'uriya musaza wa nyakwigendera. Wagicucu we, ngo urubaka igihugu uri umwambuzi, uri ingegera, wirwa none uje gusazira mu ako ngufashe gusa ngatera ubwoba harya asinga bahamurera. Kiriya kigo ry'imbere cyatinyaga Inkotanyi, ukuntu cyaje kuzitinyuka rero kikaba kirirwa gihitinga, kije kurindagira. Buriya ejo muzabona na rwarongoye abana b'abakobwa, muzarubona. Nkumbu waraye he mwiza baramujyanye yewe ntumba. Hoya ngwino we, ngwino ndebe. Kamwe kamugorora ngingo mama we, oya ngwino ndebe ko wariboye mama we. Rusa intama kurura neza mama we, oya ngwino ndebe ko wariboye mama we. Wahora bagahoga mama we, oya ngwino ndebe ko wariboye mama. Ejo nawe usige bagenzi bawe mama we. Kanitonde rero kuvuga ngo nukanyiro ngo ni umugore wasaze. Kanitonde nitonde se. Reka nitonde, ntabwo nta ngira, ariko ndakubita ibicucu n'inkotanyi. Kabasese n'Abanyarwanda, mujye kuri Amazone, abashaka kubwira abana b'u Rwanda amateka b'abana babwira ngo abambwira ngo bashaka abana babo bagura ngo bamenye amateka yanjye. Cya gitabo nanditse kiri mu Cyongereza, abana bazi Icyongereza mubagurire basome. Oya ngwino ndebe ko wariboye mama. Nkumbaye basha mukankiko wereka basezereho bajya mwa mwa. Indirimbo za Kindi ziraryohera sha. Ngwino nde animpaye reke kurya ngonge ndebe ihogoza ryanjye mama we. Aha karirimbo ngatuye Gasiza. Gasiza ndagushimira cyane, komera Gasiza uri mu Bubiligi, ngatuye bandi bose twakagiranaga, ariko Gasiza umenye ko ngukumbuye kandi no gukunda. Niba ubona ibiganiro byanjye umpamagare numva nshaka kukuvugisha. Nuko bimeze. Gasiza, Gasiza, Gasiza Emmanuel. Wampamagaje uhure twongere tubyine. Gasiza komera cyane, ntagusezereho n'abandi bose mbasezereho, mukomere.